Ivan. Karame, papa. Ngwino hano. Uranshaka byihutirwa? Ye, ngo iki sha? Nyine niba atari ibyihutirwa wambwira, kuko nanjye hari ibyo ndimo hano. Ibyo urimo biruta ibyo so gushakira. None se nyine ko nabizi, ibyo unshakira ndamenya ne ko birenze ibyo ndimo? Birihutirwa. OK, kansi. Ndakumva. Kumvira ijeri wacyohewe niko sha, ubu umaze gukura ku buryo nsigaye nkwamagara ukambaza icyo ngushakira. None se papa, nje ukambwira ibintu numva bidafitutse. Gisa ugomba kunyumva naba mvuga ibintu bizima cyangwa ubusa. Aka kanya ibyo ugiye kuvuga se ntibizima cyangwa ni ubusa? Ako sha, ngana nawe. Wapuranduke. Nkakuruta ndi inshuti yawe cyangwa ndi so? Uri so. I? Kandi uturi papa. Wimarisha iki se? Ngenda bitandukanye n'utamufite. None se ko mbona utanyubaha, bite? Ni byiza, ni byiza. Sumbajije ngo bite? Umva sha. Ntabwo ndi sha papa, nitwa Ivan, ni nako wanyise. I'm telling you, look at my face. Before people will come here, I could have killed a lot. Ndakumva, ngaho mbwira. Sasa rero hari ibyo nshaka ko tuganira. Ubu se turabyumva kimwe ko ndi umwana ukaba papa? Turagerageza. Ahubwo wowe ugerageze cyane kabisa, ndi kukumva. Harya ubu umaze kugira imyaka ingahe? Ntabwo wibuka igihe navukiye? Mbyibuke se babimembera angahe? Ese sindi umwana wawe? Uri we, ariko uri mu bintu njya nicuza. Kuba naravutse urabyicuza, papa? Mubeshye se? Erega niyo unyise papa hari akantu njya numva kameze nk'akanyundo kankubise mu mutwe. Simbyicuza kuba waravutse, ariko ndabyicuza cyane kuba waravutse uri umwana wanjye. Muri make byari kuba byiza iyo mvukira mu rundi rugo. Aha ntiwumva se ko turi kujyana? Imana izakwanurisha inkuba nyamara, papa. Kandi nayo ibizi ko ari agakosa yakoze. Ubundi wari kuvukira mu rundi rugo habaho ereri, Imana birayicika yisanga yakunaza. Papa, uri kumbabaza. Kuba nkubabaza njye n'ibimbabaza, ariko ni imwe muri therapy yanjye. None se niba utanshaka muri runo rugo waretse nkigendera? Ikibazo si ukugenda, ikibazo ni uko wagenda n'ubundi ukitwa umwana wanjye. Ni uko ubundi bidashoboka, nawe kuba narakwikuyeho mu irangamimerere. Ntaho bigeze, papa. Ariko rero nawe uringiye wanyumva, ngaho tuvugisha ukuri, wowe uri njyewe wakishimira kubyara umwana umeze nkawe? Nkanjye gute ubwo? Nyine muteye kimwe mu bintu byose. Nabyishimira. Pfu, wavuga ngo iki se ubundi? Ubu wakwishimira kubyara umwana uhora uba uwa nyuma mu ishuri? Ariko iki gihembwe ntabwo nabaye uwa nyuma. Oya se, kubera ukuntu nyoka ahora ambwira ko wabaye uwa nyuma, nahise numva ko n'ubundi nta cyahindutse ari wowe wabaye. Wapi, noneho nikubise agashyi. Ubu wa kangahe? Uzi ko narushije Gahanga n'ukuntu ari umuhanga? Ubu Gahanga se mu busanzwe ubu wa kangahe? Mu busanzwe ubundi iyo nabaye uwa nyuma, Gahanga aba yaje imbere yanjye. Muri make mu ishuri ryawe niba muri abana 30? Njyewe iyo nabaye uwa 30, Gahanga wa 29. None iki gihembwe cyo? Nyine noneho twarasimburanye, muzi imbere, njyewe mba uwa 29, cyo kibi cya nyuma. Noneho si wampemba? Ni uko tutakiri muri ya myaka ya kera y'ubucakara, mba nkuriyemo nka bitanu bakakujyana ukajya wirirwa uhinga. None se papa, iyo si improvement uba ushaka? Ngo icyo nshaka ni ukukwikuraho mu nyandiko simbe ndiso. Ibyo rero ntibyakunda. Wenda ndashaka umuntu ubinjiramo, ntabwo byakwanga, kuko mu papa ari proud y'abana babyaye, reka reka sindimo. Ubu se wambwira ko wahera ku cyo uba proud y'umwana uba uwa nyuma mu ishuri ariko yariye gatatu ku munsi? Agatekerezo kari kuza, akajinya nako kazamuka. Guhera uyu munsi ntabwo uzongera kujya ku ishuri iyi breakfast. Nta kibazo, nzajya nyirya mvuyeyo. Mu buzima bwawe bwose ivuyemo. Ngo iki, papa? Ngo ubu ugiye kujya urya kabiri ku munsi, ngo turebe niba hari icyo byazatanga. Ase papa. Cyacaka, ubundi ni ibihe biryo urya ntibikugireho ingaruka? Umuceri kandi ukaranze, ifite n'inyama z'ubwoko bwose nazo kandi zidatogosheje. Ngo reka reka, ntiwarya akawunga? Nahita mfuruta. Wafuruta se wapfa? Niyo mfuruse mba ndi kubabara. Akababaro kawe muri make bumva karenze akanjye, usabwa guhaha ibyo binagazo ry'umunsi ku wundi. None se nanjye ko atari njye? Ni njyewe se wakireba? Kwanza kino gihembwe gikurikira nuramuka wongeye kugaruka wabaye uwa nyuma, uzahita utangira kurya ibiryo nk'ibyacu. Maze nzanye mfuruta buri munsi se? Yewe, kuko ubundi sinumva ukuntu uba uwa nyuma ukanafuruta. Abafuruta numva bakabaye ababa ba mbere kuko baba barushye. Wawe uri kumemukira. Nakubwiye ngo mbonye uko nkwemukira neza nashima Imana. None se ngo nurya ubugari, akawunga wapi, ibirayi bitogosheje reka shwi, warya umuceri nawo ntukaranze, ibinyama n'amafiriti uragiye pa umwanya wa nyuma. Muri make wowe wumva ibyo bintu bijyana bite? Ahubwo se ugiye ujya ku ishuri uriye ubugari, noneho birote yasohoka. Njyewe ndarambiwe, ni ugutanga nkanakora ibishoboka byose, ariko wapi, inkiturano mpereza n'izimwe, agasuzuguro, umwanya wa nyuma, ibigambo bitamesheje icyubahiro cye. Kwanza nidusubira kwa muganga gufasha abarwayi, nawe nzahita nkutangamo imfashanyo. Ibi nabyo. Ahubwo papa, hari ikintu ushaka kukubwira. Nanjye hari icyo nshaka kukubwira, ari nacyo nari nkuhamagariye, ariko wabanza ukambwira, nta kibazo. Nkunda abahungu. Inganya. Papa, ni ukuri nanjye sinjye nisanze mbakunda, ahubwo hari agahungu gatuye hano hepfo bita Simayili, ni ukuri nagakunze cyane. Mada, mpereza iyo nkoni ya gorofe hano we. Uri kwiruka igipangu cyeshya kuriya wagitara uko utese uri cyaba kuvuga ko gifunze.